Namahoro na kugurisha cyane muri no minsi. Wahora ni ikiko nirirwa miga job nkaba naraburije. Ubu ndebe bigo nshaka akazi ariko karabuze. Ko bimeze nabi dore na covid zarabyisanze none hatari bro, none hatari. Andi makuru ari nanjye ubu ngubu ushaka umugore niyo mpamvu ngomba gukora cyane. Niyo mpamvu nirwo nshaka akazi. Nta yindi mpamvu. Mwe mufite imishinga myinshi ariko hari mushito wanyu gukora ibintu bijyanye n'ubwubatsi. Naza kumutwariza niba hari abayede bakina hari bajya babakenera. Kabaguhama akazi kabakikorera ni wabyena kuko nanjye ngiye gushaka umugore niyo mpamvu ngomba gukora cyane. Ahubwo ayo mahirwe no yabona uzahita ubimfasha. Bizi kuri umuvandi naza kumutwariza naza kutubwira ko ni ukuri ko banda gute. Ntacyo nakora kugira ngo mbane n'uramwana. Ntacyo pe. Mukwariza noneho waba ukoze. Ni ukuri wabukoze. Sano nureka mukigo ndaza kukubwira. Ndagutegereje. Ndaza kuguhamagara umpaye makuru. Sawa. Bishoboka. Nimereye kuyoza. Gusa none kandi. Shit. Ntabwo rwose warambonye pe. Uziko nkubwiza uko yari tutazashoboka mo pe. Senge hamubeshye. Nguhamagara uri kwivugiraho. Nguhamagara ukanga kunyitaba. Uyu usigaye ufite abo bitaba nabo utitaba mu utitaba nanjye bakizemo. Bihagazeho cyane ko nakoresheje telefone yanjye nguhamagara n'abayinte yanjye. Wangize Ariko naza gufata. Ibyo uvuga si bihagazeho. Nabihagararaho. Si telefone yanjye nakoreshaga. Nakushiriye. Nasheri. Cyarumewe. Hirwa ayo muhabara yawe uvugana nayo ujye. Mbabarira. Sheri. Ako sheri wagiye kukubanza kumva umuntu. Ese kutari kundeba. Ako wagiye ubanza ukanyuma. Mwumva ariko mwumva. None ibyo ngubwasi ibyo. Ntago ari byo. Nibyo se ni. Ntabivuga. Umva mbabwire rero. Abasire b'iki gihe mwihaye gutwara abagabo umva gasopo n'ikindi gihe. Umva Sorry bro. Umva mubwire de. Umva mubwire. Kuba dukundana ntabwo bisobanuye ko nindamuka mbafasha. Ariko de utekereza ko kuba dukundana nta wundi mukobwa ugomba kunda cyangwa kumvugisha. Hazagira kumfata nkwereke. Umva mubwire de. Kuba naragukunze bivuze yuko ugomba kungenzura ukamenya aho nagiye, aho twavuganye, abo twahuye bose. Ntabwo ngende televiziyo uyoboza remote. Sibyo? N'undi munsi ubyumva. Ntabwo ndi televiziyo uyoboza remote. Wagiye he? Wakoze iki? Wari uri mu biki? Wavuganye n'abandi? Kuva no munsi. Ibyo nakubwira byumvise.